mukwagira batubwiye ko uriya mugabo yanze kuza yego ukwanga kuza twasabye uburenganzira igitifu murenge wa Nyarugunga ndetse na polisi ndetse no kuri parike yego batubwira ko twakorera ikiganiro yego ariko amakuru nakuriye cyane nuko uriya mugabo za miliyoni 5 yego yasabye yavuze ati byibuze ikintu nakora gikomeye arakuraho ibihumbi 300 300 byonyine ubwo ni miliyoni 1 n'ibihumbi 970 urumva tukiraho miliyoni 700 yego ukavuga ngo ndatanga bitatu yego none yakwiyumva gatatu ngo ashaka miliyoni 1,700,000 umugire babuwe amakuru nakuraga kuri ya miliyoni yatangaga yego yongeragaho 600,000 yego ibyo ndabizi yego ariko rwose nk'uyu yavuze ati ratere miliyoni 700,000 ntakintu twaza tuvugana 300 kuri miliyoni 5 ushatse na n'ibyihumbi 300 wabireka nukuru wabireka sibyo se reka tujye tuganira neza uhabonetse enye na 700,000 na 300 yego yahaboneka sawa ubwo twavuga ko ari uko bimeze mu musengere hari ikintu busa babu kira gipfunsi yakubise uriya muntu nicyo kigiye kumukiza se nuko twavuga yego nanone ariko hari abantu bameze gutyo bro nk'ubu ushobora kugusitaraho sibyo ukahita ugwa hasi wowe ugahita uvuga ati ngiye kubona renti y'amezi 5 ubundi mu Rwanda twigishwa ikintu cyitwa ubwiyunge ubumwe n'ubwiyunge bro niba udafite n'ubumwe n'ubwiyunge mu mutwe wawe nta nicyo uzageraho ntacyo uzageraho ubumwe n'ubwiyunge ubumwe n'ubwiyunge Imana ivuga ko singi tugomba kubakiraho igihugu cyacu yego yego ibintu byabaye ariko nimba umuntu ari kukwereka ko ari kwicuza burya niwe wagukubita kubona ko aticuza atanicuza kuko hari umuntu hari umugabo wafashe ku ngufu umwana w'umuhungu yashyize yagiye kuburana bamaze kubona bavuga ngo urarenza iki ngo ntacyo ngo tuzareba ngo icyo rezilita zo kwa muganga ngo tugiye kugufunga ngo ntacyo mugende mu mfunge ndetekereza uwo muntu ntabwo ari kwicuza ntabwo ari kwicuza icyo nicyo ari gukwepa kuko niba hajemo itegeko ryo kubunga uwo muhungu ntabwo ashaka kumvikana kandi bajya bakubwira ko burya itegeko itegeko nicyo kintu cyane itegeko riruta ibuye kuremera yaha urakoze abantu baza amabuye ushobora gusanga ibuye ryapima n'ibiro 400 ariko itegeko ry'umuntu avanye mu kanwa rirusha ibuye kuremera umuhungu rero yanze kuza sinzi ikibazo ari kwishingikiriza arashaka gufungisha babu arashaka ko babu aheramo arashaka ko babu bimubyarira amazi nk'ibisusa ubwo urumva ko twebwe muri analise zacu hari undi muntu ubiri inyuma hari umuntu uri kumusunika ukomeza amusunika amubwira ngo wijyayo aba bantu bafite amafaranga barayaguha wewe guma kuri miliyoni 5 zawe bagomba kujya guha uko byagenda kose uriya muhungu uri ahantu yabereye wenda kutamenya cyane yari kwitaba ikintu cyageze mu mategeko ubu ngubu babu ubu babu ikintu yakoze nizere ko yanabivuze ngore yavuze ati ngewe namuhaye yarambeshye kandi babu aragaragaza kwicuza yego aragaragaza kwicuza akagaragaza no kumvikana akagaragaza no gusaba imbabazi sibyo babu aravuga ngo ariko bro umva umuntu usabye imbabazi burya ntabakwiye kubabarirwa akwiye kubabarirwa mana babu ni umuntu usanzwe urwana noneho baziranye oya mu mico ya babu ararwana asanzwe azwiho ibintu byo kurwana ubundi babu turaciringana cyane nawe urabizi ko tujya dusohokana turaganira babu yaje afite umugambi wo gukubita uriya muntu bararebye basanga icyaha babu yakoze habaho uburyo umushinjacyaha ndetse n'umwavoka wa babu bahuzeho babu yakubise ndetse na babu bakaganira bakabunga mu kinyarwanda cyuzuye kuko babu n'ubundi yaherembera ashaka kuriya muhungu ngo baganire umuhungu arabyanga nk'uko ari umuvugizi wa ribo yabisobanuye aravuga ati iyo ugiye kunga abantu bisaba ko abantu babiri bose baba babyumvikanaho ariko hari umwe wagize iki wabyanze uwabuze rero ni umuhungu wakubiswe uwo yakubise yanze kwitaba yakuyeho telefone muri make ntagashaka kuza kumvikana na babu umushinjacyaha ahari ndetse n'umwunganira basi bavuga turashaka iki yahereka 200,000
ageze kuri miliyoni 5 ageze kuri miliyoni aho bigeze rero miliyoni 5 numushinja cyaha azigenamo agaciro ntago ari ugupfa kuvuga ngo 5 ngo ne 5 baravuga ngo ni ibiki byangiritse yego ese wacitse ugutwi nimodoka bagonze ubundi bavuga yuko ngo miliyoni 5 sinzi niba baje kumfasha uyu umuntu agukubisa akagucurugingo urwo ari rwo rwose niya gukuri ryinyo byavuye muri kavamo buryo ngo miliyoni 5 kabisa ntago mujya iyo byageze nk'ari ya babu bigeze nesha n'urutoki n'urwari yaruvanyemo nesha nesha niyo cereke yabaye umwana mwiza ukamusaba imbabazi akubwatukwe niyo mushinje cyaha wabona yuko bidakuriye ko babu ajya kumufunga ko ikirago cye kirirwa kigera mu nkiko hano kiracyari muri parike niba ashaka kubungu undi akabyanga undi akanga kuza 80% baba ashobora gukatirwa amezi nk'atatu cyangwa anasubitse akitahira n'uwo mujama gahombo ntiyanza kuza uko byagenda kose araburi inama abure n'ibyuma kuko ashatse miliyoni 5 ariko biragaragara yuko nawe adafite n'ubushatse bwo kuza kumvikana sibyo yego kigarakora cyo hari umuntu uri mu matwi yereka tujye tubireba ni gute wifata nkuko nawe babwiye bwa mbere bamushyira 500,000 baramubura bamushyira miliyoni baramubura bagera kuri miliyoni imwe n'igice baramubura ari uri kubibabwira agera kuri ebyiri baramubura none ageze ahantu umushinja cyaha ubwe amwisabira ati cyaha cyabaye ni muze mbunge icyaha cyabaye wakungwa cyangwa mukimwe ntago wababaye uragenda bamenye ko arimo no kujya mu kazi uriya mugabo ari kujya mu kazi uri gukora ngwino niba arizo ndishyi z'akababaro kuko warakubiswe sibyo akoza miliyoni ego nyine wenda tuvuge nyine impamvu ari gutinya kujya se ntago uri kuyumva reka twizere ko mumeze neza cyane ubu mutubona kano kanya twiriwe ku rugendo twiriwe kuzuba ntabwo twiriwe tujya mu byo gusuhuza abantu turagenda tubaye update no guhita tubahereza nyina makuru agezweho aka kanya yego twari urubanza twari twagiye kwitabira rwa nyamakuru mugenzi wacu babu ikosa akurikiranweho nubundi RMC ntacyo yabikoraho ntacyo yabikoraho twagereye ikosa ryabereye mu mwuga so twazindutse mu gitondo nari mfite amakuru yuko babu ari buburane saa mbiri zuzuye za mu gitondo nabyutse nimugoroba twavuye hano ku kazi turi kubivugana yuko turi bujye mu rubanza twese turabyemeranywa mu gitondo nabyutse Joshua niwe wankangu yanyandikira ambwira ati big man ndangira neza Nyarugunga ni hehe abantu benshi ntago bazi uriya murenge wa Nyarugunga ni umurenge uri ahantu wihishe noneho birangije Joshua mpita murangira ndamwira ati naho ngaho ariko hariya ntagari ku rukiko ni kuri parike nk'uko tubizi tujya tuvuga ngo umuntu wamugejeje imbere ya parike bagiye kumubaza tugiye kubabwira niyihe mpamvu yatumye umunsi babu asubirayo inshuro ya kabiri kuko yavuyeyo bwa mbere gutanga igirego nyine ajya igirego gishyikirizwa parike yasubijweyo kubera iki yego ese bigenze bari bagiye gukora iki kuri parike ese koko yaragambaniwe 80% ni yego kuko ibyo mugiye kumva namwe birabatungura byabereye kuri parike nta ni ubwa mbere nge mbibonye n'ubwa mbere mbonye kuba umushinja cyaha yahamagara umuntu akanga kuza akamubura twagiye rero nagengerayo saa tatu n'iminota 5 nsanga yo punditi wo ku gihe ndetse no ku isibo nk'umukozi namusanzeyo turategereza bigeze saa yine turahamagara batubwira yuko uwitwa babu ari bujye kuburana sangahe ari buze saa 7 icyari kuba kizanye babu rero ni ikihe babu ntagaje kuburana mu rukiko hatagira abantu babyitiranye kubera ngo icyaha babu yakoze ndetse n'abantu benshi bafunzwe bararebye basanga icyaha babu yakoze habaho uburyo umushinja cyaha ndetse n'umwavoka wa babu bahuzo babu yakubise ndetse na babu bakaganira bakabunga mu kinyarwanda cyuzuye
kuko babo nubundi yaherembera ashaka kuri amuhungu ngo baganire umuhungu arabyanga nkuko ari umuvugizi wari bo yabisobanuye ravuze ati yes iyo ugiye kunga abantu bisaba ko abantu babiri bose baba byumvikanaho ariko hari umwe wagize iki wabyanze uwabuzereho ni umuhungu wakubiswe byagenze gute rero babu sasaba yahageze nk'ibisanzwe baramuzana ariko kuva icyo gihe kugeza naye amasaha babu asubijwe aho yarafungiwe uwo yakubise yanze kwitaba yakuyeho telefone muri make nagashaka kuza kumvikana na babu umushinjacyaha hari ndetse n'umwunganira basi bavuga turashaka iki yahere ku 200,000 ageze kuri miliyoni 5 ageze kuri miliyoni aho bigeze rero miliyoni 5 n'umushinjacyaha azigenamo agaciro ntago ari ugupfa kuvuga ngo 5 ngo ne 5 baravuga ngo ni ibiki byangiritse yego ese wacitse ugutwi n'imodoka bagonze ubundi bavuga yuko ngo miliyoni 5 sinzi niba baje kumfasha uyu umuntu agukubise akaguca urugingo urwo ari rwo rwose niyo agukura iryinyo byavuye muri kavamo buriya ngo miliyoni 5 kabisa ntago mujyamo iyo byageze nk'ari ya babu bigeze ne 5 n'urutoki n'urwari yaruvanyemo ne 5 niyo cereke yabaye umwana mwiza ukamusaba imbabazi akubwira toke ndi umpaye ebyiri nawe ubundi ngiyavuze ati nuko iyo nta rugingo rwacetse bana bageni imibyizi wahombye aha okay none se uyu muntu wakubiswe uretse gato hari urugingo rwawe rwacitse wapi yavuye imyona mana yavuye imyona n'ishisho rirabyimba uzi ikintu kibaho igeta iyo utamuvuje wa mukubise uzana fakture yo kwa muganga tuvuge ni 200,000 bakaba ati mbere yuko tubanza no kugira icyo tuvuga 200,000 yashyire hariye wamara kuzana 200,000 ukahita no uvuga ati nahombye maze ibyumweru 2 ntakora njya mu kazi ya kandi akazi kanje ku kwezi ku munsi kampa 50,000 ariko nabwo umushinja cyane agahita byemeza baraperereza bakamenya neza niba ka kazi ka ku munsi kagwa senkane bakahita bavuga toke niba ari byo koko akira amafaranga yawe bakahita bayagenda ikigaragara cyo n'umuhungu rero ni gatumwa ni ka gati kamera mu isombe ni ka kabi kaza mu isombe wakarya ukahita upfa ni ka kiziritse ku muhoro gasiga kawuciye ngo ni ka kamasa kavuka mu zindi nka kakazazica kuko biragoye na nubwo byumvikana uburyo umushinjacyaha baguhamagara kuvuga ngo ino n'umwavoka ngwino tuganire kuri iki kibazo turabona bitari ngombwa yuko babu bamumanura imageragere niyo yanafungwa akatirwa umwaka usubitse cyangwa amezi atanu asubitse wowe ukabyanga wowe uraho urabyanze 80% rero babu yigirisha yenda wanaza ukavuga uti stande yanjye ni miliyoni 5 nta kindi tuvugana ngiye gukaka bwata basa stand yanjye ni 5m niba atari 5m reka nisohokere umushinja cyangwa aguha umusuzi wa mwatsi nagututse se niba atari miliyoni 5 reka nigire ariko yanze kuza hari ahantu ndi kubona ko baba agiye kuhitagirira amahirwe ni umushinja cyaha wabona yuko bidakwiriye ko baba ajya kumufunga ko ikirago cye kirirwa kigera mu nkiko hano kiracyari muri parike niba ashaka kubungu undi akabyanga undi akanga kuza 80% baba ashobora gukatirwa amezi nk'atatu cyangwa anasubitse akitahira n'uwo mujama agahombo ntiyanza kuza uko byagenda kose araburi inama abure n'ibyuma kuko ashatse 50,000,000 ariko biragaragara yuko nawe adafite n'ubushake bwo kuza kumvikana sibyo yego kigaragara cyo hari umuntu uri mu matwi reka tujye tubireba ni gute wifata uri gafifi nkuko nawe babwiye bwa mbere bamushyira 500,000 baramubura bamushyira 1,000,000 baramubura bagera kuri 1,000,000 baramubura ari uri kubibabwira agera kuri 2 baramubura none ageze ahantu umushinjacyaha ubwe amwisabira ati icyaha cyabaye ni muze mbunge icyaha cyabaye wakungwa cyangwa mu kimwe ntabwo wababaye uragenda bamenye ko arimo no kujya mu kazi uriya mugabo ari kujya mu kazi uri gukora ngwino niba arizo ndishyi z'akababaro kuko warakubiswe sibyo akoza miliyoni ego nyine wenda tuvuge nyine impamvu ari gutinya kujya se ntabwo uri kuyumva ni moteri y'imodoka se bagonze isi ikirenge cyaracitse amenya n'imbere yose bayavanyemo ni iki
Impamvu ari gutinya kujyayo kuki abantu uko umushinjacyaha ari bugene nk'umuntu nyine uzamategeko ari umubwira ati waranakize waranakize bigaragara cyo nacyo wabaye ati wayisibye iminsi nk'itanu wowe natuwe ku munsi umwe ari 30 sibyo ikindi waranivuje wenda wivuje ibihumbi 200 bavuga ati reka ni 500 baguye 500 icyo nicyo ari gukwepa kuko nibajemo itegeko ryo kubunga uwo muhungu ntagashaka kumvikana kandi bagiye bakubwira ko buryo itegeko itegeko nicyo kintu cyane itegeko riruta ibuye kuremera yaha urakoze abantu baza amabuye ushobora gusanga ibuye ryapima n'ibiro 400 ariko itegeko ry'umuntu avanye mu kanwa birushibuye kuremera umuhungu rero yanze kuza sinzi ikibazo ari kwishingikiriza arashaka gufungisha babu arashaka ko babu aheramo arashaka ko babu bimubyarira amazi nk'ibisusa ubwo urumva ko twebwe muri analyse zacu hari undi muntu biri inyuma ngaumbira ni gutu umuntu hari umuntu uri kumusunika ukomeza musunika amubwira ngo wijyayo aba bantu bafite amafaranga barayaguha we guma kuri miliyoni 5 zawe bagomba kujya guho ko byagenda kose ura muhungu rahano yabereye wenda kutamenya cyane yari kwitaba ikintu cyageze mu mategeko ubu ngo babu ubu babu ikintu yakoze nizere ko yanabivuze ngore yavuze ati ngewe namuhaye yarambeshye kandi babu aragaragaza kwicuza yego aragaragaza kwicuza akagaragaza no kumvikana akagaragaza no gusaba imbabazi sibyo babu aravuga ngo ariko bro umva umuntu usabye imbabazi urya ntabakwiye kubabarirwa akwiye kubabarirwa mana na tuturetse cyane cyane ariko babu bakoze genocide barabariwe babu ni umuntu usanzwe urwana naho baziranye oya babu oya mu mico ya babu ararwana asanzwe azwi ibintu byo kurwana ubundi babu turaciringana cyane nawe urabizi ko tujye tusohokana turaganira babu yaje afite umugambi wo gukubita uriya muntu babu yagiye mu kabari ntakubeshye kwese hano tuba tugiye twicara muri VIP cyaduhagara muri VIP sibyo abantu bari muri VIP harimo abasinzi uri kumura dusagarariye twitwiraye muri VIP mu bonse araje aramuterera yaramuteruye rwose aravuga ati genda udasagarira abantu kuko umuntu akuzi uko umaze kuza kwanywera fanta amezi atatu ntarabona utongana ntarabona abana rakaye uranywa fanta yawe ukitaye cyangwa rero cyavuzwe nuko uriya musore ngo afashe babu gutya aramuniga amashusho ari hanze nikavuga amaze kumuniga hashize umwanya umujama aramurekura babu atekereza ku mugambo ngo umujama yamubwiye atekereza ku bintu amubwiye nyine by'ubugoryi biri kumurya mu mutwe we amusanga aho yari ahagaze ibyo niryo kose yakoze rero ubundi bavuga ko iyo babu mugihe uriya mujama yaramufashe gutya yahitamurekuriye ngumye yari kuba ari self defense bari kuvuga ati yaje yaranyishe yari kunjomba inzara hano mu ijosi uzubwi ngo turayikuyemo hatenese niritabara kugira ngo ndekure ariko ngo babu yabaye nkabitekereza aramurekura aragenda agiye ahita agenda amusanga ahari punchinsas yamukozeho gutya ahindukira punchinsas so babu rero nuko bimeze uno musore n'abamwege niba munamuze mwana niba munamuze inshuti z'uyu muntu kuko ugiye mu itangazamakuru noneho byaba bibi kuko ibitangazamakuru byose byahita bitangira kuvuga hari urugero n'ifoto ye bayihishe mwarakoze kuba mwarayihishe kuko nari kuhita nyishyira kuri thumbnail sibyo ariko nta byabihishaga burya nta kintu cyahishwe kitazajya hanze ariko birababaje kumva umuntu baravuze ati reka tubunge sibyo muri gereza hafungiye harafunze abantu benshi niba muhuye bwa mbere akagusitaraho mugashwana mwese mwanywe inzoga ntabwo mwanywe amazi akakurasa akagumi k'amatwi keza basi nyine ari iki kintu wagize imbabazi sibyo mubabarire kandi umuntu muzima nutanga imbabazi buriye yego ejo n'ejo bundi nawe byakubaho ninde se bitabaho nta muntu bitabaho kandi iyo umuntu yemera gusaba imbabazi akemera no kwica ikiru rwose amafaranga aremera kuyatanga iyo mu bushobozi afite mwimusaba rero ubushobozi adafite yego sibyo
oya man harimo harimo umuntu umwe uri kumushukwa uwo muntu kandi uri kumushuka nta bwenge bwinshi ari kubishyiramo simuge ngo nta bwenge afite arabufite ahubwo ari igihe krizo uje ugera ku kintu ntushyiremo ubwenge bwinshi kongo karekire akanya se twakwitabaza undi munyamakuru mubaze uri yo kano kanya kuko nyine nasize babu ahageze nyine nasize babu ahageze mitambwareka nza gukore twabonye uwo muntu ataje kwitaba turavuga tuti reka tugende tube dukora arabo twahasize mana yanjye ariko byambirambabaje nuko reka tujye tujye tubakapo mana nawe warwana usigeza rase sinagusitaraho ari umuntu wavuga ngo bwo vuze ko warwana ngo ugira amahane yo bro yes yes meze bites fresh big man ya turi mu kiganiro bro ngiye nari mvuye aho ngaho mu kanya baba hageze bimeze bite kano kanya wa mugabo yaje bimeze bite ah no kuvanga ndahageze yego ukwagira batubwiye ko uri mugabo yanze kuza yego ukwaga kuza twasabye uburenganzira igitifu murenge wa Nyarugunga ndetse na police ndetse no kuri parike yego batubwira ko twakorera ikiganiro yego ariko amakuru nakuriye cyane nuko uriya mugabo za miliyoni eshanu yego yasabye yavuze ati byibuze ikintu nakora gikomeye arakuraho ngo ibihumbi magana atatu magana atatu byonyine ubwo ni miliyoni imwe n'ibihumbi magana cyenda mirongo irindwi urumva tushyiriyeho miliyoni magana arindwi ukavuga tudatanga bitatu yego noneho yakuye ibihumbi magana atatu ngo ashaka miliyoni n'ibihumbi magana arindwi mu gihe babu we amakuru nakuraga kuri ya miliyoni yatangaga yego yongeragaho sekisanire yego ibyo ndabizi ariko rwose nk'uyu yavuze ati ratari miliyoni imwe magana arindwi nta kintu twaza tuvugana yabyanze rwose ese urabona biri guterwa n'iki wa mugani iki cyumvirizo uri gutera aho ngaho uri kumva biri guterwa n'iki nicyo kiri kubitera kuri njyewe urabona hari impanuka yigeze kuba i Musanze bagunga umuntu anitwa Nyarubande umuntu aho kugira ngo ahaguruke avuga ati mujyane ku bitaro yahagurutse aravuga ngo ku bitaro nzarya inkoko gusa uvuga ngo uramuntu bakimara kumukubita igipfunsi wese atekereza amafaranga wasaga se atekereza ikibanza Bugesera ese burya hari ukuntu umuntu uzaba bwaramucanze akavuga ati iki gipfunsi ntewe na mbapa egare ko ngiye kukibonamo ikibanza uvuga ngo mu mutwe we nta kwiyunga kurimo nta bunyarwanda nta bumuntu bumurimo guha ikimurimo muri we ni amafaranga gusa nta kindi hari abantu se wenda bakorana ababosi ba babu cyangwa abantu bakorana nabi bahari ahantu hageze ndi kumwe na muvunyi undi muntu twari tumaze kuvuganije ndacyo kumuzi ndamuzi yego we yarambwiye ko bitakibaye ndetse na pundi tubakoranye kuri iyo cyose twari turi kumwe we twari turi kumwe na hamusize mu kanya we twari na hamusize agihari yego ubwo urumva nta muyobozi wundi wari wakoranye wakoranye na baba so reka tugushimire bro urakoze cyane uyu muhungu ni indushyi ari kwifuza miliyoni ngo enye n'ibihumbi magana arindwi tekereza kuba umuntu akubwiye ngo ngabanyiriza ukahita umubwira ati ndagabanya ibihumbi magana atatu kuri miliyoni eshanu ushatse na n'ibihumbi magana atatu wabireka ni ukuri wabireka sibyo se reka tujye tuganira neza uhabonetse enye na magana arindwi na magana atatu yego yahaboneka ubwo ntabwo twavuga ko ari uko bimeze mu musengere hari ikintu busa babu kiriya gipfunsi yakubise uriya muntu nicyo kigiye kumukiza se nuko twavuga yego nanone ariko hari abantu bameze gutyo bro nk'ubu ushobora kugusitaraho sibyo ugahita ugwa hasi wowe ugahita uvuga ati ngiye kubona renti y'amezi atanu ubundi mu rwanda twigishwa ikintu cyitwa ubwiyunge ubumwe n'ubwiyunge bro niba udafite n'ubumwe n'ubwiyunge mu mutwe wawe nta n'icyo uzageraho ntacyo uzageraho ubumwe n'ubwiyunge ubumwe n'ubwiyunge imana ivuga ko umusingi tugomba kubakiraho igihugu cyacu yego ibintu byabaye ariko nimba umuntu ari kukwereka ko ari kwicuza burya niba wagukubita kubona ko aticuza atanicuza kuko hari umuntu hari umugabo wafashe ku ngufu umwana w'umuhungu yego ishize yagiye kuburana bamaze kubona bavuga ngo urarenzaho iki ngo ntacyo ngo tuzareba ngo icyo rezilita zo kwa muganga ko tugiye kugufunga ngo ntacyo mugende mu mfunge ndetekereza uwo muntu ntabwo aba ari kwicuza ntabwo aba ari kwicuza ni ukuri wa mugabo we turi no gusoza si byo kwezi uramuzi ntabwo muzi ntabwo tumuzi wa mugabo we cisha make genda urebe babu ari kugushaka babu yemeye kuguha miliyoni imwe n'igice ni amafaranga ni menshi cyane namenye yuko philipita ubwo yaravuze ati ngiye miliyoni dore ngiye mu munshakire nyamuye aramubura mani na bosi jado aravuga ati
bari banze ko bijya no mwitangaza abakuru by the way bari bari gukavaringa cyane byabanze ko bijya mwitangaza nina byiza ariko birangiye bigiyemo kobera indushye nuko bimeze ya uyu mugabo se yitwanzizera we ko nabonye ribungira ngo itangazo wari dusomera turaribona ariko ewana uyu mugabo ngo numwe mu bagabo babaskama rwose bari mu Rwanda muskama barandaye makuru none nge nabonye ngo hari ngo amaze gutuburira yakutubure banke ya Equity uza amafaranga yibye nangaye miliyoni zigiye muri 100 ko numba iyo banke ifite amafaranga menshi nange wazajyayo yabahaye igipapuro cy'abaringa cy'ubutaka zezera nagiye kubona uwitwa Tewaisa akora inkuru ngo nimutungurwe nzizera nahita afungurwa urumva ko ari umuntu uteye ubwoba ku kijyanye n'ibyo nyine wari uri kuvuga by'ubusikama andi makuru avuga yuko ngo yanyanganyije witwa Yongo etaje ku irebero ewana akaba ari we wari uri inyuma y'ifungwa rya Teo none twayivuzeho ko igihe cyawe nikigera ntabwo uzasimbuka sibyo ntabwo uzasimbuka ntabwo wasimbuka igihe cyawe kandi abasa tubaneho mu mahoro tubaneho twizerana tubaneho dukundana ngo nibyo bizadufasha gutera imbere n'ibindi byose turimo Big Man reka mufungishe ngo Big Man reka mutege umukobwa ngo ndyamane nayo bamfunge uri kwikinisha mu mutwe wawe nuko ku Imana urangaha ngo uranarwaye nzizera Aimable uyobora Rwanda Gospel Stars live yatawe muri Gasunde Rwanda Gospel Stars ese abano muri gospel undi iyo aba muri nago ska ashaka gutwara se Dorcas na Vestine eh hakoze ko amuganya ari byo di ashaka gutwara Dorcas na Vestine urize twayivuze ko ashaka gutwara Dorcas na Vestine yemeza mirimo nzizera Aimable usanzwe ari umuyobozi wa Rwanda Gospel Stars live yatawe muri yo ongeraho Rwanda Gospel Stars ushaka gutwara washakaga gutwara Dorcas na Vestine bimwirene yagendaga na wakarira kikunenga yatawe muri yombi akurikiranyweho ibyaha birimo gukoresha inyandiko itavugisha ukuri no kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya ubwo ni ubusikamo uburiganya ubwo ni ubusikamo umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB yemereye igihe ko nzizera yatawe muri yombi tariki 5/2024 akurikiranywe ibyaha birimo gukoresha inyandiko itavugisha ukuri no kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya ibyaha nzizera Aimable akurikiranyweho bifitanye isano n'imitangire y'amasoko ya sosiyete Amarebe Investment Limited akaba yarabikoze mu mwaka w'ukwakira 2023 nzizera akurikiranyweho ibyaha birimo guhimba guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano icyaha giteganywa n'ingingo ya 276 y'itegeko nimero 38 2018 ryo kuwa 30/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange uhamijwe n'urukiko iki cyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 n'ihazabu itari munsi ya miliyoni 3 ariko atarenze miliyoni 5 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano nzizera kandi akurikiranywe icyaha cyo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya n'ingingo yagihanwa n'ingingo y'174 y'itegeko nimero 38/2018 ryo kuwa 30/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange uhamijwe n'urukiko iki cyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3 ni hazabu itari munsi ya miliyoni 3 ariko itarengeje na miliyoni 5 Dr. Murangira Thierry yavuze ko bibutsa abaturarwanda kwirinda ibyaha ibyo ari byo byose ati ukora ibyaha wese akoresheje amayeri yose akeka ko atazatahurwa aribeshya urwego rw'ubugenzacyaha RIB abagenzacyaha bafite ubushake ubumenyi ubushobozi ndetse n'ubufatanye n'abaturage bwo gutahura no kugenza ibyaha ababikora bakeka ko bitazamenyekana inama twabagira niyo
guca kubiri n'icyaha naho naho ubundi bazafatwa bashyikirizwa ubutabera ngira ngo twagarukira hangaha nibyo ngibyo nzizera baramuzi ya uyu nguyu rero dore ni foto ari kumwe na Israel mbonye hangaha ndayibona uyu nguyu na Aristide yego niwe uribuka sagaye mu Irene ya uribuka ntuzafungwa avuga yuko ari we washatse kumufungisha uribuka iyi kampanye rero yitwa ngamarebe ariho yagiye akoresha impapuro mpimbano ngira ngo ni kampanye ngo ifite ubutaka burini cyane ngo bushobora kuba burifite agaciro ka miliyari nk'esheshatu gutyo nuko bimeze iyo kampanye rero akaba ari nayo kubera Theo yahoraga akorera ubuvugizi ba nyiri ubwo butaka abakorera ubuvugizi bikaba ariho byaturutse bikaba intandaro yuko uyu nguyu nzizera ya amutega amafaranga kugira ngo amufungishe ari kumuhimbira ubwo rero bivuga yuko ako byagenda kose iminsi y'igisamba buryenge bibazwe ni ya yindi ni 40 ibintu byashatse gufungisha Theo ngira ngo nibyo bimukoze bigaragara yuko Theo yari ari mukuri yaziraga ubusa nibyo yavugaga byari bya Theo birumvikana so ubwo nzizera nyine abamuze bazamusure nyine na hamwe n'icyaha azamanuka ntataye hamwe nacyo ubwo nawe ubwo bizagenda neza katwitahira katwigendere kandi turabakunda ngira ngo murakoze mugira ijoro ryiza thank you so much